Reka nkubwire Papiyasi ayikorera amaboko. Atayiga mama ngo ndabyara umwe. None mubyaye ari impumyi we. Ayiga we mukobwa arakura. Akura ku sipidi. Imyaka 10. Uyu mukobwa yitwaga Gikundiro. Impamvu bari mwize. Waramureba ugasanga n'inzobe. Wamureba ugasanga afite uruhanga rwiza. Wamureba yewe data we ariko yagahuma dore umugeni we. Yewe. Maze Papiyasi agahinda karamufata nta kundi ari kubikora. Kuko Uwiteka nihumisha kandi nuhumura. Turi kumwe turi cyabaye. Igihe Gikundiro yaramaje kuba inkumi y'imyaka 15. Isaka musiga ku ntebe. Maze yarafite umusatsi w'irende rwatenderaga. Uwo mukobwa wari mwiza cyane. Gikundiro izina nino ryari muntu. Ise yaje guhinga kamusigaho. Imvura nigwa ukururuke. Ugenda urashakisha ugame mu rubaraza. Niko byagendaga. Hawo Papiyasi yari batariko uyu mukobwa wanje. Iyareba izi nkwano nari nzazirira hehe. Ayigama ntabwo ndabyara umwaka bagurya. We n'umugore w'agahinda karabica. Munsi umwe rero muhungu witwa Thomas Wize yiga mu Rwanda amashuri garamura. Aragenda aja kwiga mu mahanga. Igihe yararangije araza nawe bari hafi baturanye. Uyu mugabo uyu musore arangije abwira Satira papa amashuri nayo amaze ndi mu diplomate. Ubu ngubu ngiye guhenga gusa ngumukiye kuko narizi Sati nuko mwana wanje. Ngiye kurambagiza umukobwa muri uyu mudugudu maze ndebe uzambera umugore. Isati komereza aho sha kuri inyuma. Harya yitwa nde? Yitwa nde umusore? Thomas rero arangije no mu diplomate wakubita mikoboyi kubita mu rukweta atangiye kurambagiza kugendera ne kuburyo nukara umuntu arangije amashuri ngo ari kwirata. Sibyo aratangira uriya oya aragenda hafi yo kwa Papiyasi agiye kureba abona umukobwa wicaye ati njye muraho ye ureba umuntu w'impumyi iyo muramukije arasekaga ati muraho Gikundiro ati yego. Thomas akireba ati n'uyu we ayiga mama ngora uyu we n'uyu uko yamwegeraga mama we uyu mukobwa ariko siko atari kureba kankomeze murebe ayo we dore umukobwa uwanje n'uyu we uraho neza mukobwa yego yagiye guseka yewe Thomas ati uyu unkwiriye bayo nkwiriye rwose naho ibindi bana benshi uko yegeraga Gikundiro niko Gikundiro amakuru yawe undi ati ni meza byagenze bite navutse ndi impumyi none nubwo uri impumyi rero njyewe nagukunze nakubengutse nta kundi nshaka ngo dukore amasezerano nkurongora umbere umugore. Uri Gikundiro wamusubiza gutya. Gikundiro ati si mwana wa data musaza wanje ubu turansohoza nzagutekera ubu sinzaguhingira oja kwishakira abandi naho njyewe rwose nje dore navutse ndi impumyi. Thomas ati waba impumyi utaba impumyi n'akazi kawe nzakubera amaso nzagutekera kankubwire niho bahereye ngo urukundo ni impumyi kandi muzasenge. Gikundiro tuwari ubizi se niba wumva bivuye ku mutima ndakwemereye. Gikundiro ati Imana ishobora byose nk'ubu wankumura nkareba uyu musore witangiye wenda namara kumubona ngapfa. Naho Papiyasi yaje karari ku ruzitiro ari kumvisha gikora kiri muhinda rero mugare kawaye makara natwe siyene dufite amakobwa mukabaraza ati mwiriwe. Thomas ati mwiriwe muze ati ni meza muze nageze hano kajuguju indege yamanuye hariya i Kanombe hanyuma nshaka umudamu ariko ubu namaje kubona umugeni nanyuzwe. Uyu mukobwa wawe rero nshaka guca inkwano kuko twamaje kwemerekana. Wewe uri Papiyasi wamuca ngahe? Warabyaye Gikundiro w'impumyi wamuca ngahe? Ariko abagabo n'ibiharamaga iyo atavuze miliyoni ati nshaka nguzabe 300,000. Undi ati yo 300 kuri rihoho kuri inyuma yanjye 300 nzayakuzanira ejo imyenda yose azambara. Uyu ni umugeni wanje ni shushu mbega ururabo mbega umugore mwiza
yerere muze ngaho ubukwe bwihuse. Tomasi yaragiye nk'umudiplomate yagiye kugera iwabo ati papa abakobwa baba benshi, nabonye umukobwa w'iho unatikagira inkurusha, wamubonye hehe? Udati namubonye kwa Papiyasi. Papiyasi afite undi mwana atari yampumye. Udati n'uwa data we, udati n'uwa tukavutize kakoroba. Abandi barazana abakobwa baje kuzana irampumye, abakobwa barabuze. Udati papa Gikundiro ni sheri wanje, ni inuma yanje, nubwo yahumye nzamubera amaso, nzamukorera byose. Naramukunze urukundo ntabasha kuruka, byararangiye point entre. Isati ngaho tu waravumwe karesa amashuri wize, nijara muvuma nyirasenge na se wabo arazana abakuru w'itorero ati muze tuje kwa Papiyasi twahanye amasezerano. Hanyuma Tomasi n'abakuru b'itorero baragenda bishuye inkwano, bamaze kuzishura umunsi wo gusezerana. Pasitori araza arasezeranya. Gikundiro nta wundi wamukuye mu rugo ni Tomasi. Aravuga ati numa yanje nyegamiza ukuboko. Gikundiro ari umukobwa muremure, yari ari umukobwa mwiza, ariko yari iki? Yari impumyi. Igihe Tomasi yamwegamizaga avuga ati humura hoho nzakubera amaso, shawe shawe. Gikundiro we ari kuvuga atayigama, uwampumura amaso nkareba uyu musore wenda nashaka ngapfa, ariko wapi, ntibishoboka. Barasezerana. Yewe Tomasi wiyemeje kuzabanira umugore wawe ukamukunda ukamukundwakaza. Tomasi atereka nkubwire pasitoro, uyu mukobwa naramukunze 100%. Nzamubera byose, tuzatandukanywa n'urupfu. Nzamubera amaso, nzamukunda mukundwakaze, ndabisezeranye imbere y'Imana. Hanyuma Gikundiro wowe uriyemeza kuzabana n'uyu mugabo ukamwubaha. Gikundiro ati rero kubera ko nje nta maso mfite, Imana yo mu ijuru iri kubireba. Uyu musore unyitangiye akaba ntetuye, uyu musore ndamwifurije ko Imana yo mu ijuru izamuha ubugingo buhoraho. Barangije amasezerano, baratashe bageze mu rugo, niko bagendaga barabapfurira utwatsi. Hanyuma rero Gikundiro maze umugabo wa Tomasi amushakira umuja n'umugaragu, baraza bamushyira hagati icyo akeneye, maze Gikundiro araza ararya, ibitamu bwiza buriyongera, maze aba umugore wa bose. Reka nkubwire ku rukundo rw'impumyi, kankubwire niho bwahereye. Nuko rero igihe kigeze, Tomasi akaja n'imodoka, afite imodoka y'akazi, maze umunsi umwe yumva itangazo ngo itangazo abasuwisi bari gupima abantu barwaye amaso, mwese muzinduke kare kare. Tomasi acumva ati umva, wabona shari wajarenge. Yewe arazageza mu rugo ati yewe Gikundiro we karame shari, none rero icyo nkubwiye nkuzanira agakuru keza. Undi ati nakahe? Hari abasuwisi baraza gupima, bakaza gupima amaso. Ndamucecera na kare nta muntu urantanga, aramucecera na mufatiri n'abana b'abashabo. Gikundiro atari ko Mana yo mu ijuru nk'ubu ndebye. Kare kare umuzungu agiye kuza asanga Tomasi yageze ku murongo n'umugore we aramwiyegamije. Umuzungu ahita amwinjiza, yagiye kumugezamo mu nzu, agejeje Gikundiro ku gitanda amutera ibinya. Yagiye gupima ashizemo icuma, asanga amaso mo ndani ni mazima, muno hose ni mazima, hari haka karari gusa. Arangije akatisha imashini, arangije ijisho rigiraca, arangije irya kabiri rigiraca. Gikundiro yararimo ibinya byamufashe, ahakangukiye ati uri Tomasi udatoya waca, uri Tomasi aho yarari we n'abana bari kuvuga batayihi. Gikundiro yahumutse. Gikundiro kisoho kuri hasi ni Tomasi, ni hasi ni Gikundiro, ni hasi ni Tomasi. Imana ibahe urukundo mu izina rya Yesu. Ako bakita mbatama. Uyu muntu ndi gushaka naze hano, shaka kuva hano nsezeye kuko haleluya.
Yesu yaducunguje amaraso ye. Amina. Ayo rero ni urukundo bita urwo mu maraso. Nta mukangubwire ubasha kuba warabaye n'umugore wawe kuva mu busore mukaba mumaze nk'imyaka 70 na 80 mutarigeze mukundana urukundo rwo mu maraso. Nibyo cyangwa sibyo? Ubasha kuba ufite umuvandimwe wawe mukaba mutarigeze mukundana, ariko Yesu yaradukunze yaducunguje amaraso ye. Izina rye rihabwe icyubahiro. Ngira ngo nongere mbabwirira ahangaha bisaba ko abana b'Imana mugira urukundo. Amina. Mugira urukundo. Turabibwirwa na Bibiliya muri Yohana igice cya 3 twahasomye kuko Imana yakunze abari mwese. Yohana 3:16. Hanyuma dusome rwa mbere rwa Yohana igice cya 4. Rwa mbere rwa Yohana igice cya 4. Mufate Bibiliya. Baririmbye murakoze cyane wagira ngo mwatorezwe muri Kenya. Ahantu bita Murarwa rwose. Nabakunze cyane. Ndifuza kugira ngo nihute nibura mushiraho nk'izindi 15. Niho birashoboka ariko mwanshiriye n'amasaha. Bahageze igice cya 4 umurongo wa 7. Ni urwa mbere rwa Yohana. Bakurwa dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Ntabwo mwabyumvise. Bakurwa dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana. Udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo. Iki nicyo cyerekanye urukundo rw'Imana muri twe. Nuko Imana yatumye umwana wayo w'ikinege mw'isi kugira ngo tubone uko tubeshwaho nawe. Muri iki ni mu rukundo ruri. Si uko twebwe twakunze Imana, ahubwo nuko Imana yari yadukunze igatuma umwana wayo kuba impongano y'ibyaha byacu. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Kubw'ibyo rero umurongo wa 11 bakundwa, ubwo Imana yadukunze icyo natwe dukwiriye gukundana. Natwe dukwiriye kugenza gute? 12 uhereye kera kose ntigeze kubaho umuntu wabonye Imana. Nyamara nidukundana Imana iguma muri twe, urukundo rwayo rugatunganirizwa muri twe rwose. Amina ntayo. Ntabanganyi bazaja mu ijuru, ahubwo mu ijuru rizajamo abakundanye. Reba mugenzi wawe umwenyure. Reba mugenzi wawe umwenyure. Bantu bafite inzangano ngo turi kubwisho. Ngo turi kubwisho murebe utwo twisho uko tumeze. Amen. Reba n'utwo twakayura. Amina. Haleluya. Ngo dore uko kiri kureba nta ruhare nagize ngo aya maso abeho, ahubwo n'ubuntu Imana yangiriye. Muri kubona ntari keza we. Haleluya. Ariko mwaje murakundana. Amina. Baba inzangano zarageze igihe no ku bagabo n'abagore, ku buryo umugabo areba ngo dore nasanya umugore ngo afite utuguru dutoya, uwaguha manini wayarya. Mukundane. Amina. Umugabo areba umugore ati sheri wanje numa yanje uraho murakomeye kandi umugabo n'umugore bicaranye. Barimo. Amen. Kanono kabiveho nari umva. Murarusimbutse mu banyahagarari. Bakurwa dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Haleluya. Bihutira kugira ku isomo risoza. Isomo risoza riraboneka mu rwa mbere rwa Petero igice cya 3 umurongo wa 8. Ngo usini kwirirwa ndamene ku mutwe wo gacwa we. Umuhigo ntona huhoye. Amina. Mwami Yesu genda waratsinze. Musonyikiriza we. Yesu yaratsinze n'ukuri kwiba. Ibisigaye mwese muhuze imitima, mubabarirane kandi mukundane nk'abavandimwe. Mugirirane imbabazi mwicisha bugufi mu mitima. Ntimukitura umuntu inabi yabagiriye cyangwa igitutsi yabatutse, ahubwo mumwiture kumusabira umugisha kuko ari byo mwahamagariwe. Kugira ngo namwe muragumugisha. Ubuntu bw'Umwami Yesu